niyo kuwa gatandatu urumva ko tariki 27 urumva ko yahise avuga ati nubundi byose niri niri muhajara ntengushye reka mpite nkora indi transfer noneho hari indi yari iryamye nahoraga nkubwira mpora ngarukaho ejo naje gukurikirana ibyo ariko nabyo bisaba nyine gukora ubucukumbuzi burambuye iyo witwa Mugenika kuri Fabrice urabizi ko bari bemeranyije miliyoni 8 yewe n'agashahara bagashyizeho buryo ngo zari miliyoni 8 kandi ku mwaka umwe ntugere ngo yari ibiri ariko ngo bwo mu gihe bakiyashakisha bahanye n'itariki bazayamuheraho yahise ngo agira gutya afataka telefone ahamagara mu yindi kipe bo ngo abasaba 5 ku mwaka umwe indi kipe umutoza wayo arabyanga abyanze ngiyovu muri oya ari cyo ntabwo ari gusubiramo AS Kigali ndya Gasogi United ngo yakuyemo rwose ubwo umutoza bikavugwa ko Bukasa yahise abyanga ko Mugeni yaza muri Gasogi abyanze rero muri Rayon Sport barita mu gutwi baravuga ati se wa mukinyi burya nuko nguko transferiye cyangwa se ibye bahita babiryamisha naho ngaho biryamiye ni nayo mpamvu ariko niba udaheruka kumva bavuga kuri Mugeni Fabrice niba ari umukinnyi uyu munsi udafite amasezerano ikipe ari yose ashobora oya nta nyine ntago ari kuvuga ngo ni ukuvuga ngo bo babifashe nkaho ari ikise buri umuntu yabyita ngo iki babifashe nkaho mugerega twanabyita kagambane kuko we ngo yari yababwiye ati njyewe isaha n'isaha kontra yanjye mwayikoze nta kinyihutisha nimuyabona muzambe bamenya ayo makuru rero nawe ibyo bahita babiparika uyibereye igoma ubwo nuko nguko ibya Mugeni bihagaze wana byo nakubitegereza twavugaga uyo Arsenal ariko ngo na top scorer uyu muhungu wa message ngozi ariko we barazamukanye ngo amaze imyaka 13 ariko mu byiciro bitandukanye bya message ngozi aha uyu watsinze ibitego 19 nawe ntimuze gutungurwa mu cyumweru gitahamo mubonye mu Rwanda kimwe n'uyu wa kane Desire nduwe man eh nawe kaza musare muse nawe kaza gufata muri leo reka ni yindi kipe baye kipe mu oya zirabazana nawe ni mu yindi kipe kandi ya hano i Kigali mu nyengero za Kigali zirabazana none se nyine ko ariho hafi kandi horo erega nabyo nta nuwatinya no kubivuga nose wajya guhahira muri Tanzania urajya guhahayo kagere medi urajya guhahayo se nde mafaranga wazayabona urajya Kongo suretse bya bindi tuba twivugisha wenda cyangwa uretse uyu nguyu gasogerutse guhaha nawe utari mu bafite ibitego byinshi nyine wa Kongo wahashobora wahahiruka hashobora twahahira he muri Uganda se kwa bamutiaba wagize ngo ibiciro cy'u Burundi ubwo bari bamaze igihe n'ubundi mu biganire ariko kontaro bahise bayohereza mu gihugu cy'u Burundi bayoherereza umuhungu witwa Nihoreho Arsene uyu nguyu akina ikipe ya Olympique Star nawe ahita yisinya kuri uwo wa gatandatu ibintu rero byagiye mu buryo ku munsi wejo amaze guhabwa iyo avance asinya imyaka 2 ubundi uyu nguyu yakinije ikipe ya Olympique Star ni wa gatatu mu batsinze ibitego byinshi muri shampiyona y'u Burundi kuko yatsinze ibitego 17 ni rutahizamo umuntu yavuga ko ari nk'umusimbura wa Sarupongo kuko Sarupongo niwe rutahizamu Rayon Sports yari sigaye igenderaho ngo nkuko warubikomojeho ni nyuma yuko basa naho bari babuze muhajiri urabyuka ku munsi weje nibwo twavuga tutese ko Rayon Sports n'ubundi keneye abakinnyi barenze umwe niba muhajira buze ayo mafaranga niwe yandikiwe gusa nta wundi wayahabwa ngo aza kinira ikipe ya Rayon Sports ahari president yaratwumvaga cyangwa nabandi bayobora muri Rayon Sports baratwumvaga miliyoni 13 ubwo wenda yakusanyagwa bishobora kuba atari yakamugezeho ariko igikorwa cyo gukusanya cyo mbuga nkoranyambaga nanye kuko ariko ni ku mbuga nkoranyambaga cyo cyarabaye kiracyanakomeje kandi perezida biyakana perezida igihari nuko ayakusanyirwa atarayamuha batarayamuha cyangwa se ngo bayamugezeho cyangwa se
akaba wenda titwa ya muhajiri ariko amafaranga yo gukusanya kugira ngo Rayon Sports igura abakinnyi yo icyo gikorwa cyari kiriho none se bakusa abafana se ubwo bari gukusanya yo kunwera noneho yari fan club nayo mu minsi yashize basanga yakusanyiraga amafaranga ni ni igikundi nayo bavugaga ko yari imaze kugeza mu hafi muri miliyoni 2 urumva cyahakana no kwakusanyijwe muhajiri nuko yakusanyijwe kubwa muhajiri cyangwa se ayo yaragiye kumuha nge ndumva ari cyahakana wenda ayo yaragiye kumuha ko kanya ari ayaramaze wenda gukusangwa hari kuko na sheke twabonye twebwe yahawe muhajiri tariki 25 z'ukwa gatandatu yakoje bank iriho miliyoni 13 ni sheke yanditseho Sadate Munyakazi ni sheke ya Sadate Munyakazi nyine bahaye Hakizimana muhajiri tariki 25 z'ukwa gatandatu miliyoni 13 hanyuma bukeye bwaho nibwo bicaye baraganira ariko ibiganiro ntibyagira icyo bitanga urumva na sheke yewe yari yo kuri iyo tariki sinekereza ko ari kumuha sheke ya tariki 25 amafaranga atariho yarariho ibi rero Rayon Sports yahise ikata izindi nzira nyine ijya mu Burundi uyu muhungu basinyishije ni uwa gatatu nk'uko nababwiraga yatsinze ibitego 17 aya ikipe ya Olympic Star yo yarangije ku mwanya wa 8 ikipe yakiniraga urumva kuba ashobora kuba ari umukinnyi mwiza ugendeye muri statistiques ze akazi ke nubwo Olympic yabaye ya 8 ariko akazi ke akaba wa gatatu akazi ke mu gutsinda ibitego byinshi kandi nke ni nako bari bamutegerejeho yaragakoze wenda bo kubirinda abo kurinda kugira ngo Olympic nayo idatsindwa bakaba ari bo basa naho batari bafite imbaraga ariko akazi ke ko gutsinda ibitego yagakoze kuko yarushijwe ibitego bibiri na rutahizamu wa mbere wa Message Ngozi Idimu Seremo watsinze ibitego 19 ndetse n'uwa kabiri amurusha kimwe witwa Jospe Jimirimana wa Egrenoir urumva Message Ngozi ni ikipe yatwaye igikombe na manota 61 Olympic Star ifite 39 hanyuma Egrenoir yabaye ya gatatu ifite 45 irarusha 6 Olympic Star ariko we akazi ke yaragakoze umuntu ashaka yanavuga ko yari we mukinnyi wa mbere Rayon Sports isinyishije abafana bashobora kuvuga ngo dufite icyizere kiri hejuru cyo kwashobora kugira icyo azafasha bitandukanye na Saja tuvuye muri Marine bitandukanye na Alex Ale biratandukanye uvuye mu kiciro cya kane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika w'umukaseri kuko niba umuntu akina shampiyona agatsinda ibitego 17 Burundi ni hafi ntago biba byanditse byo biba binagaragara akatsinda ibitego 17 ibyo ari byose iyo muguze uvuga uti mufitemo icyizere ko ashobora kuzakora nk'ibyo yakoze aho yavuye dore ko ari no mukinnyi ukiri muto kuko ngo ku byangombwa bye bigaragara ko yavutse 2021 bwo afite imyaka 19 byumvikana ko ari umukinnyi mwiza none ukongera ko kuvana abakinnyi i Burundi baza muri Rayon Sports isa naho ikunze kubigiriramo amahirwe benshi bagiye bavayo byaragaragaye kuko niyo ugiye kureba usanga nta flop y'umurundi yabaye ikunda kuba muri Rayon Sports ushobora kuvuga ngo Samuel ariko Samuel ntabwo yakinaga ikindi arangije sezo yafatishije oya waba umubeshye ubwo aje akurikira wenda muri ba rutahizamu aje akurikira ba Karebo umuntu wabaye Mwengo Ashasi umuntu wabaye flop aheruka kera ni umuntu bazanye ivi ryaragudutse bamukuye muri Kiyovu Sports witwa Mbanza Hussein ndumva atarakinye n'imikino ngo nawe urumva yari imvune ku ngoma ya nyakwigendera Jean Marie ariko ikigaragara mu bakinnyi baheruka nta wigeze ahombera Rayon Sports ahubwo se barayihiriye noneho batari banazwe mu Burundi abo ba Cedric ntabwo mu Burundi yari umuntu uzwi yerekana na Karibu yari atarafatisha cyane Karibu yari umubenchere wa Urimwengo ariko navugaga no sibye no muri Rayon Sports ni no mu Rwanda muri rusange muri champion igiciro cya mbere mu Rwanda abakinnyi b'abarundi bazamo baraza bagafatisha ubwo muri atanga ingero z'abaca bararamumagaje aza n'ushaka kohera imbere ya genocide bamuvara nubwo atari abarundi naba nako Karimba reka ni Karimo niho bari barigiye umupira Nazeri yo avuga yivugira Burundi na ba Gustave bivugira Burundi basa naho bafitanye
isano n'u Burundi ahubwo yewe na nyuma yaho urabona genocide itangiye bamwe bagiye Burundi ariko na nyuma yaho kugaruka abo batserite imana bakuza arabana bakina gusana none gusana none amasudi Juma ba Didier Bizimana gusana none ubwo iki umuntu yavuga Ephraim championa y'u Burundi bo ntago tuyizi cyangwa se ngo tuvuge ngo wavuga ngo urayisesengurije na kwijana ariko birashoboka ko muri iyi minsi gutsinda ibitego byinshi niba bashobora kuba bakina umupira uri offensive kurusha defensive cyane barabenjoyinga urarebera mu bitego byabo yaba score iboneka ku mukino wabaye twagiye tubabwira yagiye ibonekamo bitandatu kuri kimwe bine kuri bibiri ubona ko bakina umupira wo kwataka cyane kuruta ku defenda nkuko mu Rwanda bihagaze kuko nk'iyi kipe bita Lorient ya nyuma ku rutonde ya 16 yatsinzwe ibitego 63 muri matche zose yakinnye buri kipe se ntikina matche 30 yatsinzwe ibitego 63 no kuvuga ni ibitego bibiri hafi n'igice kuri buri mukino noneho indi ya 15 Ngozi City yatsinzwe 57 message Ngozi yinjije 48 muri izi matche zose urumva ko gutahizamo ni niyo style ya gutahizamo rwose niyo style yabo wenda ikibazo kikaba kuririnda ubwo rero umuntu akwenda akazasigara acungana no kumwe ese mu Rwanda bamenyereho uwo mukino wo kudefanda cyane aza kuko ndibuka nanone Rayon Sport harundi yari giye kugura umwaka ushize sinzi ikintu byapfubye yitwa nde nirakoze ndera yaraje aho irakoze Saidi nibyo ra nawe icyo gihe bavuga ko bamuzanye ari umwe mu bakinyi batsinze ibitego yaranaje byinshi yaranaje ahubwo haza mu bya bibazo by'ibyangombwa ntaba hari umukino yakinye ariko barabyibutse umukino yarawukinye ariko ntiyafatisha hari wenda bitewe nuko hari mu minsi ya mbere atari adapta kuri system de jeu ya Kinyarwanda kuko nabyo biri bugarukwe Ephraim nabyo bishobora kuba byakonta ushobora kuza waratsinze ibitego byinshi nkuko mu Burundi bijyanye nko twavuga tuti championa yabishobora nkuko Shasiri byamugendekeye byamusabye gutegereza yewe na Karebo byamusabye gutegereza yewe na Pierre ndabyibuka Donade yaramwirukanye wenda Pierre we ni umukinnyi waruvuye za Cote d'Ivoire kandi unakinira hagati cyane ariko nawe byabanje kumutonda uyu aje gukina nk'umunyamahanga ni nacyo umuntu yibaza ubundi imbere yumvaga ngo umukinnyi yavuye Burundi wahitaga wumva ari umunyarwanda ufite umubyeyi wakomokaga za huye za Gisagara ariko abantu babitekinikiraga murabizi ni kikwereka ko nyine byari mamanyanga wese akaza ababyeyi ntibakibyara uri wahungira uburundi byararangiye cyabararangiye buri wese akazana mu Burundi akaza mwita umunyarwanda kandi yitwa mu Burundi abo ba fisto bose reka tuze twumve icyo yadutangarije ari i Burundi